ibihe byiza mwese mukurikiye BTT iva muherereye hose hose mu bice bigiye bitandukanye, abari rero i Kigali ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Ndakeka mwese mukomeje kugubwa neza aho ngaho muherereye mu rugo. Ikaze rero mu kiganiro anti coronavirus campaign, aho tubagezaho amakuru agiye atandukanye avugwa hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo abajyanye na coronavirus. Murabizi neza ko iki cyorezo cyugarije isi yose, yewe ibihugu bisigaye bitarimo corona n'ibice wabibara ku kiganza. Ariko rero ntibivuze yuko tugomba kugira gute gutera agati mu ryinyo, tugomba kugira gute kwirinda kandi dukurikirana cyangwa se tukanakurikiza amategeko n'amabwiriza duhabwa kugira ngo tugabanye umubare w'abandura umunsi ku wundi. Mu byo tugiye gukorakaho rero, tugiye kureba yuko abanduye ku munsi w'ejo mu itangazo ryasohotse rivuga ko abantu bakize ari batandatu, ni mu gihe abanduye biyongereyeho ari 18, bituma umubare rero wamaze kwandura aka gakoko bagera kuri 243. Ibikorwa kandi by'abikorera ndetse n'ibikorwa bya leta, amasoko n'amahoteli mu byemerewe gusubukura imirimo yabyo muri iyi minsi iri imbere. Ni mu byatutse rero mu nama y'abaminisitiri tuza za kugarukaho. Turareba n'uburyo abashoferi b'amakamyo ajyana ibicuruza cyangwa se ibicuruzwa i Kigali bazajya bagarukira ku mupaka wa Rusumo. Ngira ngo murabizi yuko yari gahunda yashyizweho kugira ngo nanone dukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19. Polisi nanone y'u Rwanda yaburiye abahimba ubutumwa bubemerera gukora ingendo za hato na hato cyangwa se ingendo zitemewe. Baravuga bati iki ni icyaha kandi hari n'amategeko ahana iki cyaha. Mu bihugu bice byari bisigaye bigera kuri 2 ku mugabane wa Afurika bitari byandura iki cyorezo cya COVID-19, arasigaye ibirwa bya Comore ndetse na Lesotho. Ariko ku munsi w'ejo muri Comore babonye umurwayi wabo wa mbere ufite icyorezo cya COVID-19. Bagahita bavuga bati rero hasigaye igihugu kimwe cyonyine ku mugabane wa Afurika hari icyorezo to kiri hagati mu gihugu cya South Africa kitari cyagera gute kitari cyabona cyangwa se kitari cyabona umurwayi cyangwa se ikese ya mbere ya COVID-19. Nababwiye ni ibi bihugu bitarimo COVID nibyo bigomba gushyiraho ingamba zikarishye kandi zikomeye kugira ngo abantu babashe kuba bagera gute bakwirinda icyorezo cya COVID-19. Urebye ibihugu binini byose byamaze kwandura icyorezo cya COVID, hagiye hasigaye ibihugu bito bito nk'irebye nka Comore n'ibirwa biri hagati ya Madagascar ndetse na Afrika bifatanye n'ibirwa bya Mayotte, aho usanga rero hari abantu n'ubundi bazengurutswe n'amazi. Urugero nka Lesotho iri hagati mu gihugu cya South Africa, urebye rero usanga byanze bikunze bari muri high risk zone kubera yuko igihugu cyose kirimo COVID, kuko South Africa iri ku mwanya wa kabiri mu bihugu bifite abantu benshi bamaze kwandura iyi ndwara. Kavuga uti rero bigeze muri Lesotho isa nk'aho ari igihugu gitoya, wasanga abantu bagera gute bakwandura ku bwinshi. Duhere rero iwacu, abanduye coronavirus mu Rwanda bageze kuri 243, ni nyuma y'uko 18 bayisanganywe ku munsi w'ejo mu bipimo byafashwe mu bantu 140,000 ku munsi w'ejo. Mu gihe rero abamaze gukira bo biyongereyeho abantu 6, bituma baba 104. Ni byiza indwara irimo iragira gute, irimo kugaragaza yuko wenda ishaka kugenda gake, ariko none abantu bakomeza biyongera rero ku kuba hari abahuye n'abandi bantu banduye iyo ndwara. Nkuko rero mubibona imibare bigaragaza, abanduye umubare mushya ni 18, abakize umubare mushya ni 6, ni mu gihe abakirwaye ari 139. Mu bantu rero bose bamaze kwandura harimo abakize n'abatashye bakaba ari 243. Imibare ntago ari minini cyane ariko sana mitoya cyane, bivuga yuko gahunda yacu n'ubundi yo kuguma mu rugo yo kwirinda tugira gute dukwiye gukomeza kuyishyira mu bikorwa. Imibare rero mishya y'abarwayi ba coronavirus mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba n'u Rwanda rurimo igaragaza ko imibare y'abashoferi b'amakamyo yambukiranya imipaka
nabo ikomeje kuzamuka kabe nayo mpamvu dukomeza tureba yuko ibikorwa n'ubundi byaba abashoferi n'ubundi bigomba kugarukira he bigomba kugarukira ku mupaka wa Rusumo ni mu rwego rero rwo kwirinda ko igikwirakwizwa ry'iki cyorezo cya COVID-19 mu bwikorezi bw'ibicuruzwa byambukiranye imipaka u Rwanda rwashyizeho rero ingamba nshya cyangwa se rwashyizeho uburyo serivisi yo guhererekanya ibicuruzwa hagati y'amakamyo yinjira ku mupaka rwa Rusumo mu karere ka Kirehe n'abashoferi babigeza inahangaha i Kigali hashize rero iminsi humvikana amakuru avuga ko abashoferi b'amakamyo nabo bagendana bari kuba biganjemo imibare myinshi cyangwa se imibare mishya yabagaragayeho iyi COVID-19 ntagari mu Rwanda gusa abashoferi benshi muri East Africa bakomeje kugaragaraho iki cyorezo cya COVID-19 nuko ngo rero n'ingamba zifatwa cyangwa se n'ingamba zishyirwa mu bikorwa zirareba n'aba bashoferi b'amakamyo kubera ko n'ubundi bambukiranya imipaka umunsi ku wundi mu kazi kabo ka buri munsi ni nayo mpamvu rero East Africa Community isohora itangazo rivuga ko ko bazasubiza mu bihugu baturutsemo kandi byagaragaye ko bantu kuvuga ngo n'abatambukiranye natambuka umupaka n'ubundi azajya guma muri icyo gihugu cye bahererekanye ayo makamyo bamwe basubireyo abandi bakomeze binjira mu gihugu Rwanda rero rw'u Rwanda rukomeje gufata ingamba zose zishoboka zo kwirinda ikwirakwira rya coronavirus nema mvere rwafashe iyo iyo gahunda kuvuga ngo ni uguhererekanya ibicuruzwa ku mupaka wa Rusumo abari babizanye bagasubirayo bigatwarwa n'abari hino ku mupaka nuko kuvuga ngo bizarinda iki bizarinda yuko wa muninjira mu gihugu akanduza abandi kandi nanone aho ngo ku mupaka bazajya babasha kuba bapinwa kugira ngo barebe niba koko uwo muntu ari kugira gute arimo kuba cyangwa se nta adafite ubwo bwandu bwa COVID. Uko rero bikorwa imodoka iraza igaterwa imiti yica coronavirus ubundi igahabwa undi mushoferi uyikomezanya aho yari igiye mu Rwanda. Abari rero abari bayitwaye bakayitegerereza ku mupaka no kuvuga ngo barategereza ku mupaka ayitware ayigeza hagiye mu gace runaka narangiza imodoka ayigarure iri empty cyangwa se nta kintu kirimo nabo bagire gute bakomeze nibajya no kundi mpaka nanone babikore gutyo niba ariko nanone gahunda y'igihugu cyabo ibibategeka ariko twebwe uwinjira mu gihugu arahagarara n'ikamyo ye bakayitera imiti akaguma aho ngaho ikamyo ikajyamo abandi bantu noneho bakageza ahantu ibicuruzwa cyangwa se ibyo bindi bazanye bakabipakurura bakamusubiza ikamye nimba ari nibindi bapangamo agomba gusubizayo nabyo bakabipanga bigasubirayo ariko we atinjiye mu gihugu kugira ngo abashe kuba yashyira abantu mu kaga urwo urumva rero ubwo buryo bazabikoramo nibwo buzavuga bati byibuze twizeye yuko uyu nguyu atinjiye ufite gusanga ntabimenyesha afite kano kanya ariko virusa yifite yagira inahangaha muri ya minsi ibiri n'ubundi bamara bategereje ko ikamyo irangira baramara ku loading ibindi bintu ugasanga n'ubundi yamaze kurenza ya minsi ye 14 yatangiye kwanduza abantu buhoro buhoro ugasanga rero bishyira ubuzima bw'abantu benshi mu kaga azajya guma hariya niba afite n'ibimenyetso yitabweho aho ngaho ariko atageze mu gihugu mindani ngo yanduze n'abandi bantu bari aho ngaho bati rero twashyizeho igiciro ku amadorari 500 umuntu yaza agatwara kontineri akageza i Kigali kwa mucuruzi akamwishyura noneho ubutaha bagakodesha abandi bantu bazagira gute bazajya baza gufata hariho n'igiciro cyashyizweho kuko ntago umuntu azaza akagutwarira imodoka yawe ageza ahangaha ku buntu ni amafaranga azashyirwaho ariko nanone mu buryo bwo kwirinda ushobora kumva ari amafaranga menshi kuri buri kamyo ariko mu by'ukuri nahariye ziba ziri ku mupaka njya mbwire yuko nabwo hari igihe basora bitewe n'uburyo bakora business yabo ariko rero nago bivuze yuko n'ubundi bazagera gute bazakomeza gukorera uburyo n'ubundi bakoragamo ngirango icyo kirumvikanye tugarutse rero ku nama y'abaminisitiri ibi rero ngirango ababonye itangazo babonyemo ibintu byinshi bimwe barabisobanukirwa ibindi ntibabisobanukirwa ngirango mwabonye yuko ubutumwa bwinshi burimo buravuga buti se abantu n'ubundi bakoreraga mu ntara kwambukiranya intara imwe uza mu yindi bizamera bite ni nyuma yuko rero ni nyuma yuko asohotse imyanzuro y'inama yabaye ku munsi w'ejo ndetse hagafatwa ingamba zo kwirinda COVID-19 hari ibyakomorewe
kuvuga hari ibyabashije kuba byakemerwa gukorwa, hari n'ibyasigaye, ndetse mu byasigaye abantu bakavuga bati se ibi byasigaye ko tubona harimo ibyo twebwe tukari dukeneye. Ese muri ibi mwaduhaye ko tubona harimo ibindi tudasobanukiwe cyangwa se tutumva neza, mu byemerewe rero kongera gukora harimo ibikorwa by'inzego za leta ndetse n'abikorera byemerewe gukora, ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi cyangwa se abari ngombwa gukora, abandi bagakomeza gukorera mu rugo bifashishije ikoranabuhanga. Ngira ngo mwese mwagiye musoma ibi byemezo cyangwa se izi serivisi zemewe kongera kuba zakorwa, harimo izo abantu bavuga bati ntago tubyumva cyangwa se ntitubisobanukiwe, mpamya ko hazabaho ni no gushimangira ibi bikorwa kugira ngo abantu basobanukirwe. Nk'iyo uvuze ngo isoko rinini hazajya gukora 50%, ni ukuvuga ngo bamwe barakora abandi ntibakore. Ese bazakora igitondo abandi bakora ikigoroba, bamwe bazakora uyu munsi abandi bakora ejo, ibyo ni ibindi bintu n'ubundi bari bukomeze bakabyigaho, twe none bakazaduha imyanzuro n'ubundi izaba yavuyemo. Ikindi cyakomeze gutera abantu urujijo ni ukuvuga ngo abantu bakorera imipaka ko yakomeje gufungwa kese ubwikorezi n'ibicuruzwa bituru cyangwa se kago, ubundi abandi bantu baturuka mu ntara imwe bajya mu ira bavuga bati kujyanye n'ingendo z'imbere mu turere ariko kwambukiranya intara polisi ikaba yavuze yuko bitemewe. Abantu bavuga bati nimba njyewe nkorera mu ntara ariko ntuye no mu yindi ntara nanone, ese bizagenda gute, akazi kanjye kazabaho gute? Ibyo rero nanone akaba ari byo abantu bakomeje kugera gute bakomeje kwibazaho. Abandi bakavuga bati nimba amahoteli arimo na bare, ese abantu bazakora gute cyangwa se bazabasha kubisepara gute? Cyangwa se bakavuga bati ko n'ubundi abantu bajya mu mahoteli ari abantu baba bari mu kazi kabo ka buri munsi kandi kenshi muri ako kazi kakaba karahagaze, ese ni gute amahoteli yo azakomeza cooperating cyangwa se azakomeza gukora? Gusa icyo nababwira cyo nuko ni ukuguma mutegereje kandi mugategerezanya ubwitonzi, kubera yuko ibi ngibi bicaye babyigaho barabyemeza, hakaba ari nayo mpamvu rero tugomba kwikurikiza. Ariko nanone mu gihe dukeneye ibisobanuro ndakeka yuko nabyo bazagera gute bazabibaha, akaba ari mpamvu rero bavuga bati ni iminsi mikeya izaba ishyizweho barebe ko bino bintu bishoboka, barebe yuko bino bishobora kuba byashyirwa mu bikorwa. Ndabizi hari abantu bazagenda banyura inyuma y'amategeko buhoro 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 nk'uko bisanzwe iteka, ariko ndagira ngo mbabwire yuko n'ubundi polisi cyangwa se n'izindi nzego zibishinzwe kuri ubu ngubu barimo barabyigaho. Akaba ari nayo mpamvu polisi yaburiye abantu bakomeje guhimba ubutumwa kugira ngo babashe kuba bagera gute, babashe kuba babona ibyo byangombwa bibambutsa bava hamwe bajya ahandi bakora za ngendo zitemewe duhora tuvuga umunsi ku wundi. Polisi y'u Rwanda rero yaburiye bamwe mu bantu barimo guhimba cyangwa se bagahindura ubutumwa bw'uruhushya bemerera gukora ingendo za ngombwa muri ibi byo kurwanya COVID-19 ko twigumiye mu rugo. Ibi rero ngo bibaye nyuma y'ubutumwa bwatangiye kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu bagenda batanga message zigiye zitandukanye. Umuvugizi wa polisi mu Rwanda UNICEF John Bosco Kabera avuga ko abantu bihishe inyuma y'ibyo bikorwa bazagara kandi bagashyikirizwa inzego zibishinzwe harimo n'ubutabera. Ati rero byamaze kugaragara ko hari bamwe mu bantu barimo guhimba cyangwa se bagahindura ubutumwa bwa polisi y'u Rwanda yageneye abashaka uruhushya rubemerera gusohoka mu ngo zabo muri ibi bihe byo kurwanya COVID-19. Ati rero aba bazagera gute bazakurikiranwa cyangwa se bazashakishwa bafatwe? Itegeko rero hari itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, ingingo yaryo ya 276 ivuga ko umuntu wese uhimba cyangwa uhindura mu buryo ubwo aribwo bwose inyandiko cyangwa se ikindi kintu cyanditseho igitekerezo, ashyiraho umukono cyangwa se igikumwe bitari byo, yonona inyandiko cyangwa se imikono, asimbuza abantu abandi, ahimba amasezerano no imiterere y'ingingo zayo, igitegetswe gukorwa cyangwa se icyarangije kumenyerwa, aba akoze icyaha. Ni ukuvuga ngo umuntu wese rero ubwo uburiganya wandika ndetse wandikisha n'ibintu bidahuye n'ukuri cyangwa se ukora imenyekanisha ritari ryo, afatwa nk'uwakoze icyaha cyo gukora ibihimbano. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 1,000,000 ariko atarenga 1,500,000 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. None
urinda kujya kwishyura amafaranga yose cyangwa se gufungwa iyi myaka yose ku mpamvu ki wagumye mu rugo ukubahiriza amategeko n'amabwiriza. Hari igihe dukora ibintu ukumva ni ibintu byoroshye cyangwa se ukumva ni ibintu biri simple cyangwa se ibintu ushobora kuba wakora uko wishakiye, ariko mu by'ukuri najya nkubwire ko ushobora gukora ikosa rimwe rikaba ryashyira mu kaga ubuzima bwawe ndetse n'abawe. Ugiye gutanga miliyoni eshanu, ugiye gufungwa iyi myaka yose, ariko se ukibaza ku mpamvu ki kuba wagiye ugahindura itegeko cyangwa se ugahindura papa cyangwa se ugahindura amabwiriza kubwo kugira ngo uve ahantu hamwe ujya ahandi. Kandi ikintu kinantangaza, abakora ibi ngibi ntago ari abantu bafite akazi kari seri cyangwa se abantu bafite ibintu byihutirwa, kuko ntago ushobora kubona umuntu uri seriye cyangwa se umuntu ufite akazi ke cyangwa se umuntu ufite ibikorwa bye ndetse ntabantu bafite amaduka. Ni bakeneye amafaranga se? Bakeneye amafaranga, bakeneye gutunga imiryango yabo. Hari n'ibiri kwangirikira mu bubiko kubera yuko ibi nk'umuntu ufite imyenda, umuntu ufite imyenda akaba wenda ayifite muri stoke abagomba kuyisohora akongera akayisubizamo bitewe n'ukuntu akora ubucuruzi bwe cyangwa se umuntu uranguza. None se ubona we ahimbe agenda afungure akore, ahimbe se agenda ashyira ubuzima bwe mu kaga. Ni ukuvuga ngo abantu benshi bafata ingendo zidasobanutse zitari ngombwa. Twagiye twumva abantu bavuga ati nari nkurikiye umuhumuro w'inyama, ngiye gushaka inyama ku kabari runaka, nari ngiye ahana ariko ngarukiye mu nzira. Uwatwaraga igitoki igihe runaka bakaza kumufata cyaramaze no kuneka cyarahiye. Kubera iki? Yabaraga avuga ngo agiye guhanga, agiye guhaha. Mwe mwifata mugafata ambalaje mugashyiramo ibyo mwahashye runaka mukirirwa mubigendana mu nzira ngo muvuye guhaha cyangwa se ngo mugiye guhaha, namwe bizarangira mugize gute? Mufashwe kandi mugahanwa. Nyabuna mugume mu rugo, imibare irimo irazamuka. Si mu Rwanda gusa, n'ahandi hose imibare irimo irazamuka. Ariko kwirinda biruta kwivuza. Umuntu umwe wiyongereye ku bantu ijana, baba babaye ijana n'umwe. Nimba baca akarongo ku bantu ijana, umwe wiyongereyeho abakize igihugu cyose mu kaga. Niyo mpamvu rero tugomba kujya gute? Tugomba gufatanya tukanirinda iki cyorezo cya COVID-19. Mu bihugu bike byari bisigaye ku isi ndetse bibiri byari bisigaye muri Afrika, icyo ni Lesotho ndetse na Comore. Comore yo yamaze kuvamo ko ku munsi w'ejo bageze gute babonye umurwayi wabo wa mbere wa COVID-19. Comore ni ibirwa biri hagati ya Madagascar ndetse na Afrika, bikaba rero ari ibirwa bito bito cyane bidakunda kugaragara ku karita y'isi, ariko burya y'ukuri igakurura cyane urayibona. Comore rero ikaba yegeranye ndetse na Mayotte. Ku munsi w'ejo rero babonye umurwayi wabo wa mbere. Uyu rero akaba ari umurwayi uri mu kigero cy'imyaka 50. Nk'uko rero byatangajwe ku munsi w'ejo na perezida w'iki gihugu Azali Assoumani, yavuze ko uyu murwayi afite imyaka 50, akaba ari umunyakomor, ndetse kuri ubu ngubu akaba arimo aritabwaho n'abaganga, akaba ariwe murwayi wenyine rero bafite, ndetse ngo bakaba banakomeje kushakisha abantu yaba yarahuye nabo ndetse naho yaba yarayikuye. Muri iki gihugu rero imipaka yose iki gihugu irafunze kubera yuko birinda ko yaturuka umuntu nyine ku muntu uje yinjira kuri icyo gihugu. Ni ikirwa kizengurutswe n'amazi, ariko bavuga bati ntiwamenya, tugomba kwirinda uko bishoboka kose. Ubu rero bo bafite gahunda yo gukora kuva saa mbiri za nijoro barakinga bakaryama, noneho saa 12 za mu gitondo gahunda zigakomeza. Ni ukuvuga ngo ya gahunda ya saa tatu kuba abantu bari mu nzira bagenda kuri bo ntago ibaho, ahubwo bakora ku manywa nimugoroba bakaryama, bagafunga ibikorwa byose hagasigara iby'ingenzi. Abantu bavuga bati wenda nk'ukeneye farumasi nijoro ashobora kuba yayibona, ariko ibindi byose bigafunga bikava mu nzira. Bafunze rero ahantu hahurira abantu benshi, bafunze insengero ndetse n'ubu muri Ramadhani bavuga bati nubwo turi mu kwezi gutagatifu ariko ntibikuraho yuko COVID ishobora kuba yadufata. Akaba ariyo mpamvu bavuga bati n'imisigiti yose igize gute irafunze kugira ngo babashe kuba bakwirinda COVID-19. Kuri ubu rero igihugu gisigaye ni kimwe, ni Lesotho yonyine itarimo iki cyorezo cya COVID-19.
bitavuze ko bagomba gutengamara ahubwo bagomba kugera gute bagomba kwihangana bakihangana bakaba bakwirinda iki cyorezo. Muri Afrika rero ikese zimaze kuboneka zose ni 38,385 na 825 imibare rero yamaze gupfa ni 16,635 abamaze gukira ni 12,543 ni mu gihe mu bihugu bimaze kwandura ari ibihugu 51 ndetse n'igihugu kimwe gisigaye cya Lesotho muri Afrika y'Epfo. Nyabo ni ibintu ntabwo byoroshye ku mugabane wa Afrika ndetse no ku yindi migabane, dushyiremo akabaraga tubashe kuba twakwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Ingamba ni zose kandi ni hose, ari nayo mpamvu tubashishikariza kuguma mu rugo mukirinda mukarinda ndetse n'imiryango yanyu, mukarabe kenshi gashoboka, mwambara udupfukamunwa mu gihe mugiye hanze. Nubwo batwongereye cyangwa se batwongereye ibindi bikorwa bizakora, ndabizi ubu ngubu kwa mbere abantu bazabyukira mu muhanda bagenda, nyabuna mwirinde ahantu hari abantu benshi, mukore ingendo ziri ngombwa, mwambare udupfukamunwa kugira ngo mwirinde ubwandu bwa COVID-19, murinda n'imiryango yanyu muri rusange. Mukomeze kugira ibihe byiza and stay at home for today.